magingo ya ngaya ibintu bikomeje guhinduka cyane. Urugamba hagati ya M23 na koalisiyo yose yirwanya ibintu byahindutse rwose. Igisirikare cy'u Burundi magingo ya ngaya cyahindutse uburyo kigiye guhagarara ku rugamba bitewe n'uburyo kiyobowe. Ndetse kandi FARDC na guverinoma muri rusange batangiye kugisha inama cyangwa se bakomeje kugisha inama benshi ibintu ubona yuko bishobora kuza guhindura byinshi. Reka twongere tubasuze inshuti bavani mwese mujema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana nakomeze abane namwe. Turi ku mugoroba kuri iki cyumweru, ni ku itariki ya 18 Gashyantare 2024. Tugiye kugaruka ku makuru akomeye areba n'umutekano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho turi bwibande cyane ku mirwano ikomeye ikomeje kuba ni mu gihe kandi bitangazwa ko M23 kuri ubu ngubu ikomeje kugenda ikora ibishoboka byose kugira ngo inoze amabwiriza yatanze mu bice igenzura. Ndetse kuri ubu ngubu biratangazwa FARDC ifatanyije n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na SADC bari gutegura ubundi buryo bw'imirwanire ibi ndetse n'ibindi. Nibyo bwano Mari Shukurani turi kumwe ku murongo wa telefone agiye kutubwira ndetse natubwira uko ibintu bimeze. Bwano Mari Shukurani wiriwe neza? Mwiriwe. Turi ku mugoro ho kuri uyu bwo kuri iki cyumweru Kigali mu Rwanda, twe tugeze ku isaha saa 2 zirenze umunota umwe. Ndifuza kukubaza uko bimeze by'umwihariko ku mirongo y'imbere y'urugamba bariho duhera, ndetse tunareba impinduka zikomeye ziri kuvugwa kuri koalisiyo yaturutse i Burundi yaje gufasha FARDC, ndavuga Force Defense Nationale di Burundi, aho bitangazwa ko ibintu byayo byamaze kugaragara ko birimo amakosa bakaba byivuguruye. Reka bariho duhera. Bo majinga yanga ibintu ntago byoroshye, ibintu ntago byoroshye kubera yuko cyane cyane icyo gisirikare cy'u Burundi harya ni FDNB. FDNB Force Nationale Defense du Burundi. Yego rwose, bikomeje kugaragara yuko ngo bakoze amakosa menshi ku rugamba, ngo rero bakaba bagiye kwisubiraho ku buryo ngo umutwe wawe mujetu waba ugiye kubona imbaraga z'iki gisirikare utigeze ubona. Nubwo hakomeje imyiteguro ikomeye ndetse M23 ikomeje kugaragaza yuko n'ubundi hari byinshi yakoze, ndetse bigaragara yuko yakoze uburinzi abaturage yabashyize ku murongo ngira ngo banumvishije yuko barangije kugira bimwe mu byemezo by'umutekano bagenda bagabanya. Ubwo rero M23 yiteguye igisirikare cy'u Burundi, ariko igisirikare cy'u Burundi ngo kigiye gukora impinduka zo ku rwego rwo hejuru inyuma y'uko hari n'impinduka zakomeje n'ubundi gukorwa mu miyoborere cyane cyane bw'iki gisirikare nyine mu gihugu cy'u Burundi zikozwe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Ubwo rero ngo n'abari hano ku rugamba ngo bagiye gukora impinduka zo ku rwego rwo hejuru ku buryo bagiye kujya bahagarara ku mirongo ya mbere, kandi bakaba arimo bazakora ngo intambara yo ku rwego rwo hejuru. Yego, amakuru ahari uwitwa Lieutenant Colonel Aaron Ndayishimiye yamaze gusimburwa na Lieutenant Colonel Marcel Ngabonziza. Mu by'ukuri ndagira ngo tugaruke ku makosa wambwiye ko yamenye uyu Aaron Ndayishimiye yakoze. Ayo twari twamenye ni uko yayoboye urugamba rukaza kugwa abasirikare benshi ndetse abandi bagafatwa mpiri. Ubundi ndi nk'umusesenguzi ndetse ukanaba imboni yacu. Ibyamenyekanye kuri uyu mugabo w'umurundi kuri ubu ngubu bivugwa ko ari mu mazi abira nibi. Abo ni ibintu ubona yuko magingo yanga wenda ntago byari byajya hanze byose, ariko njyewe kubera iki gihe ubona turimo turamara muri ibi bintu ndetse no gukomeza gukurikiranira hafi amakuru y'ibintu uko byifashe, uyu mugabo ngo Perezida Felix Antoine Tshisekedi na Perezida Evariste Ndayishimiye ngo yari yatangiye no kubinjirira ku rwego rwo hejuru kugeza ubwo yari yatangiye gucengera aya masezerano bari baragiranye ashaka ngo no kumenya icyo Ndayishimiye arimo arinjiza cyose ngo akimenye anamenye impamvu n'ubundi kuriya gutsindwa kwagiye kubaho ngo gufite aho guhuriye n'uko abasirikare yarayoboye ngo batari bafite ibyishimo bitewe n'uko ngo hari amafaranga atarabageragaho kandi yarasohokaga kwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Ubwo rero urumva bimwe byo gushaka kwinjirira ngo Perezida Evariste Ndayishimiye
biri mu bintu bigiye guta rwose bituma ajya mu marasabira ku rwego rwo hejuru kubera yuko si ukumukuraho gusa biranavugwa yuko rwose gashobora no guhita afungwa cyangwa se nanone agahanwa ku rwego rukomeye ariko bya gisirikare kandi byihishe yego kugeza amagingo ya ibi biri buze kuba byahindura iki ku mbaraga ingabo z'u Burundi zagaragazaga muri imirwano bahanganyemo na M23 icyo wenda icyo navuga biraza guterwa n'uri buhita ayobora biraza guterwa n'uri ruhita ayobora kubera yuko uyobora nawe ashobora kuza wenda nawe afite ibyo atandukaniyeho n'uwundi cyangwa se ibyo bahuriyeho ugasanga n'uwundi miyoborere ni ariko idari kirimo kiravugwa nyine cyane cyane ku bakoroneri bayoboye abari hano nabo bari batangiye kugira ubwoba ariyo mpamvu rero ngo bagiye gukora impinduka bitewe n'uko ngo babonye ko imifatanyirize cyangwa se uku guhuza kwa Tshisekedi na General Neva bidafite aho bihuriye no kwita ku basirikare bo ntabwo bitaye ku basirikare amasezerano yabo bashaka yuko agomba kubahirizwa byanga bikunda utashaka kuyubahiriza bakamuvana mu nzira yabo yego n'ubundi kuri uyu mugoroba mu gace kegereye Goma byakomeye cyane FARDC ndetse na Wazalendo basubiranyemo ndetse biratangazwa ko ari na bamwe mu bahagiriye ibyago tujyana i Goma utuvane muri aka gace k'umujyi wa Goma tugezaho ibyo byabereye se byagenze gute ikibazo gihari n'iki bo ahantu habereye ibi ngibi mbere na mbere nshaka kukubwira yuko ntago ari mu mujyi indani neza bisa naho ari mu nyengero ukuntu ariko nanone ni mu mujyi ntago nanone wavuga yuko atari muri Goma n'ahantu hari agace kitwa Rakivere Rakivere rero ni ahantu hakunda kubera ibibazo byinshi ngira ngo nigeze kukubwira yuko haherutse kwicirwa umugabo wari uri muri yamamiriza kuba umudepite ngira ngo urabizi ko twigeze kubikubwira ndetse bikaba ibintu byabaye navuga ko ari shaga ndende kuko uwo mugabo yababaje abantu benshi cyane rero niho habereye navuga ko ari nk'imivurungano cyangwa se akavuye hagati ya Wazalendo ndetse na FARDC bitewe n'ubwumvikane bukeya cyane cyane bamwe ngo bapfaga ibyo basahuye abandi ariko ngo bakaba bakomezaga gupfa nanone imyitwarire yabo ku rugamba ndetse n'amakuru twakiriye nuko harimo n'intwaro nazo ngo Wazalendo ishobora kuba yaranyereje ibi nabyo nkaba njye mbibona nk'umutwaro ukomeye ushobora guteza ibyago abaturage yego nibwo bujura nakubwiraga ngo FARDC yaririmo ishinja Wazalendo noneho birangira rero ubwumvikane bubaye buke kugeza ubwo bafashe icyemezo cyo gukomeza imirwano noneho baranarasana byumvikanye mu mujyi binahabura abaturage cyane ndetse binarangira batanu bose bahasize ubuzima kubera yuko batatu ba FARDC bapfuye babiri ba Wazalendo nabo barapfa hari n'abandi bakomeretse benshi yego hari n'abandi bakomeretse benshi mu by'ukuri kugeza ubu ngubu kuba FARDC yasubiranamo na Wazalendo ndabona ko ari amakosa yateguwe na Tshisekedi ndetse nagiye nanabikubaza kenshi nkakubaza ati se ni ubuhe buryo bwashyizweho bufatika bwo kugenzura intwaro z'Abazalendo ukambwira uti nta buryo bufatika buhari mu by'ukuri kugeza amagingo yatuvugana ese habanje hafashwe izindi ngamba nshya zaba zigiye gutuma iki kibazo cy'Abazalendo banyereza intwaro gihagarara ibyo ntibishoboka kuko akana gatego iki nicyo bo Perezida Félix Antoine Tshisekedi yarangije kugwamo ndetse akanakigushamo igihugu cyose muri rusange turacyafite amahirwe ko magingo ya ibi ngibi bikomeza kuba hagati y'abafite intwaro ariko impungenge dufite yaba ari nyuma y'iyi ntambara yaba ari mu ntambara hagati bizakomeza ku buryo bizototera n'abaturage kandi n'ubundi byaranatangiye harimo hamwe na hamwe abaturage babigenderamo cyane cyane iyo habaye ibikorwa byo gusahura ariko noneho bizarushaho rero nta
igisubizo cyari cyafatwa nta n'inzira afite nta nzira afite kubera yuko ni ibintu yarangije gukora bibi cyane ndetse bizamara imyaka myinshi n'uzajyaho wese ni ibintu bizamugora kubishyira ku murongo nta kaga gakomeye yarangije gushyira mu gihugu rwose imbere yaba ari kuri we yaba ari no ku muryango we cyangwa se no ku banyagihugu muri rusange Yego ku ngingo irebana no kuba M23 iri gusatira igoma ndetse hari n'ibimenyetso bimwe na bimwe byagiye byigaragaza mu by'ukuri kugeza ubu ngubu urabona ari nk'igiki byahinduwe ku myumvire ya FARDC ndetse n'imyitwarire kuba hari igoma hararashwe ku kibuga cy'indege hari harinzwe n'abasirikare abapolisi ndetse n'abandi bakora mu nzego zitandukanye ikiriho iyi ni febrese yo ku rwego rwo hejuru yaba ari aba bacancuro yaba ari FARDC ni febrese yo ku rwego rwo hejuru kuko na magingo ayangaya usibye n'ibihuha reka tureke no kuba wenda harashwe tuvuge yuko wenda ari sisiteme takitike zo ku rwego rwo hejuru za gisirikare zakozwe wenda n'uwaharashe ariko ikibabaje ni uko na magingo ayangaya hataratangazwa ibimenyetso ngirize ndabyibura ngo bamenye ngo ibi bitero byaturutse he byaje mu buhe buryo bimeze gute byerekanwe bavuge ngo n'uburinzi ni ubu ngubu bivuze iki bivuze yuko n'ubundi n'isaha n'ubundi iki kibuga cyaraswa igigoma yafatwa nta kintu na kimwe bakora hagaragaye feburese yo ku rwego rwo hejuru rwose Yego unyemerere nkomereze aya makuru kuri iyi ngingo irebana n'itangazo rikomeye ryaraye rishyizwe hanze na M23 Yego. Aho ubuyobozi bw'umutwe wa M23 bwarayibure kuri abaturage batuye mu bice igenzura kongera gukora amasaha 28 kuyandi. Ibi ni ibikwiye mu itangazo ubuyobozi bw'umutwe wa M23 bwashyize hanze mu ijoro ry'ejo ku itariki ya 17 Gashyantare 2024. Iryo tangazo rikaba ryarashyizweho umukono n'umunyamanga nshingwabikorwa wa M23 bwana Benjamin Mbonimpa. Iri tangazo rivuga ko M23 yakuyeho gahunda ibuza abaturage gukora amasaha y'umugoroba w'ijoro nkuko byari byarabujijwe kuko bagomba gukora amasaha yose gutwara ibinyabiziga abacuruzi n'ibindi bagomba gukora uko byari bisanzwe cyangwa uko byari bisanzwe mbere bikava ku isaha saa 12 z'umugoroba bikaba byaba amasaha 28 iryo tangazo rikavuga ko nyuma yo gusuzuma ko bubahiriza ingamba zafashwe hagamije umutekano hafi y'abaturage ibihe bikomeye M23 irashimira abaturage bagerageje kubahiriza ibingibi mu duce igenzura iryo tangazo kandi rikomeza rivuga ko hafashwe izindi ngamba nshyashya ariko abaturage bagomba kuba maso kugira ngo barusheho kubungabunga amahoro n'umutekano bagira bati hagomba kuzajya haba ukumenyesha mbere abayobozi mu myanya ahagaragaye abashaka guhungabanya umutekano abaturage barasabwa kurushaho gufatanya na serivisi zihariye hamwe n'ingabo z'impinduramatwara z'abanyekongo iri tangazo barisonje bagira bati guhera ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 2024 ubuyobozi bwa M23 bwavaniyeho abaturage amasaha yo gukora ingendo ko ahubwo abaturage bemerewe gukora no gukomeza ingendo zabo amasaha 24 ku yandi basoza bavuga ko ibyo bandikiye aba baturage bireba abari mu bice igenzura ndetse inayoboye mu by'ukuri kugeza ubu ikintu nahise nibaza ubundi kugeza ubu muri INEO zigenzurwa na M23 abaturage babanye gute na M23 bakorana gute ngira ngo ubu ngubu uramutse nawe utekereje ko iryo tangazo wahita ubona uburyo ibintu bimeze ikintu cya mbere nakubwira magingo aya ngaya hari ubufatanye bweruye kandi bwimbitse hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'abaturage iyoboye wumvishije yuko abaturage bafite uburenganzira bwo kumenyesha gutanga amakuru ndetse no kwirindira umutekano bivuze ko muri iyi minsi bari barashyizeho ziriya gahunda ngira ngo urabizi ko babishyizeho nyuma y'uko umujyi wa Goma nawo ubishyizeho ariko umujyi wa Goma magingo aya ngaya ntabwo urabirekura ahubwo umutwe wa M23 biragaragara yuko wabirekuye bigaragaza rero ko harangije kubaho ikintu cyitwa stabilite y'umutekano ku rwego rwo hejuru barawizeye kandi noneho imikoranire myiza yabo n'abaturage iri ku rwego rwo hejuru ku kigero cy'uko umuturage ugize ikibazo
ahita hamagara abashinzwe umutekano wo mu mutwe wa M23 bagahita batabara. Niyo mpamvu rero ubu ngubu noneho nta kintu na kimwe, nta kibazo na kimwe bafite cy'uko bashobora kwinjirirwa cyangwa se byaba bimeze gute. Ni icyo nicyo kimenyetso rwose urimo urabona aho ngaho. Imikoranire ni myiza, bariziranye ku rwego nyine rwo hejuru, umuturage n'umusirikare nta kibazo na kimwe bafitanye, barakorana imirimo yo guteza imbere ibice bitandukanye batuyemo ndetse no gukora amasuku, gusana ibyangiritse n'ibindi byinshi. Ku mutekano rero magingo aya ngaya rwose urizewe. Yego, umutekano urizewe. Mu by'ukuri kugeza magingo ajya twabonye mu gitondo Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa, Tshisekedi ndetse na General Neva bahurira hamwe baraganira mu byaganiriweho. Nk'uko bitangazwa n'ikinyamakuru AFP, bavuga ko abakuru b'ibihugu uko ari batatu bemezanyije ko bagomba kongera kohereza abasirikare ba Afurika y'Epfo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu buryo bwo kunganira bari basanzweyo mu butumwa bwa SADC. Ni mu gihe kandi ingabo za SADC ziri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahasanzwe n'ubundi ingabo za Afurika y'Epfo, Malawi ndetse na Tanzania. Ku rundi ruhande hakaba hasanzweyo n'ingabo z'u Burundi n'ubwo Leta ya Evariste Ndayishimiye yagiye ivuga ko ibi biri gukorwa mu rwego rw'ubufatanye, ariko amakuru aturuka ku kibuga cy'imirwano avuga ko ibi biri guteza ibyago bikomeye abaturage. Ubundi mu by'ukuri kuba hari bamwe mu bayobozi ba Afurika bagaragaza ko ikibazo cyakemurwa n'ibiganiro, hakaba hari abandi bibeta ku ruhande bakagaragaza ko bagomba kurasa bagakoresha mashini gani amahoro akagaruka. Ibi byo byakerekana iki ku bantu dukeneye amahoro cyangwa se twifuza ko ibintu byarangira? No, icyo byakwereka, icyo byakwerekana kimwe cya mbere ni uko abayobozi abakurikiranira hafi iby'intambara cyangwa se bafite uburenganzira bwo kuvuga rikijyana rikumvikana bose ntabwo bahuje. Nicyo kintu cya mbere byakwereka, kandi bikanakwereka ko iyi ntambara itari igihe cyo kurangira. Igihe cyo kurangira cyayo rwose ntabwo kiragera, kubera yuko imigambi n'ubundi yo kuguma mu ntambara ikomeje gucurwa kandi igacurwa na ba nyir'ubwite bakabaye nyine bashyira imbaraga mu kuyirangira. Rero ntabwo bashaka kuyirangiza, ahubwo bashaka kuba ikintu nibaza kuba nyine hari abandi Afurika yacu yabigana he mu gihe bamwe bibeta bagategura intambara, mu gihe abandi bavuga bati mureke tuganire, hakagira abandi baca ku ruhande bakajya gupanga intambara kandi bifuza ko Afurika cyangwa se bari bari mu nama ya African Union cyangwa se bishyire mu Kinyarwanda in New Africa. Ubumwe bwa Afurika, no ubumwe bwa Afurika buriye. None se bwo wowe ubibona urabona ari ubumwe mu gihe bamwe bibeta ku ruhande, niba mu nama benshi batanze ibitekerezo bagaragaza ko ibiganiro byaba ari byo byarangiza ibibazo, nk'impuguke mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga wabivugaho iki? Ni nk'urugero ukurikije wenda amasomo wagiye uhabwa, ndabizi bijyanye n'ibyo wiga, urabivugaho iki? Bivuge no ntubivuge nk'umunyekongo, bivuge nk'umuntu ubifiteho ubumenyi. Ndavuga nk'umunyafurika, ndavuga nk'umunyafurika kuko nanone iyi Afurika ni yacu kandi ni twebwe dushobora kuzayihindura. Rero nka biriya biba byakozwe unakurikije n'ibikomeje wenda kugaragazwa n'abasesenguzi, nka buriya bumwe bw'abaperezida batatu bibeshe inyuma y'abandi bidafite igisobanuro, iriya ni defaut grave. Ndetse kandi navuga yuko mu by'ukuri nicyo cyobo njya kuzimu, biriya ni nko kuroha nyine ibihugu, ni ukuroha ibihugu kubera yuko kwifata bakajya mu muhezo wabo, umuhezo mu by'ukuri kandi w'ibyavuzwe ngo bivuze ngo bagiye gusenya ibyari byarangije kubakwa cyangwa se byari byafatiwe umurongo. Niba John Lorenzo avuga ati intambara ikwiye guhagarara, ibi bibazo byatewe n'imiyoborere mibi, byatewe kandi bimaze imyaka myinshi, hakenewe ibiganiro ku mpande zombi, ibiganiro ku mutwe wa M23 na FARDC, ibiganiro kuri gihugu cy'u Rwanda ndetse na Congo. Ariko ugasanga nyine hari abandi bahise baca ruhinga hanyuma bagakora biriya ni ugufata Afurika bakayishoramo. Nicyo rwose njyewe nakubwira, kuko ntabwo hari hashobora kuvamo umugambi uhuriweho hamwe cyangwa se nyine wakora ubumwe bwa Afurika koko. Biriya ni ukwicamo nyine n'ubundi, navuga ko ari amacakubiri n'ubundi aba yarangije kubibwa mu mugabane. Yego,
nicyo kintu kiba cyabaye kuba wenda bashobora guteza ibyago abanyekongo byo cyane cyane rwose bashobora guteza ibyago abanyekongo kubera yuko ubwabyo bumva yuko intambara ariyo bazakemuza ibibazo no gukomeza nyine guteza ibyago abanyekongo yego no gukomeza guteza ibyago abanyekongo abanyekongo bo babivuzeho iki commentaire wakiriye kuri soso kuri social media ndetse no muri societe wumvisha commentaire babivugaho icy'abanyekongo buga bo ikintu cy'ambere nagerageje bisa naho nakojeje agati mu vase nakoze ikosa nshaka kureba n'ubundi commentaire z'abantu hari social media yanjye imwe idakomeye cyane ntashaka kuvuga nagerageje nkiraho iriya foto y'abariya bagabo uko ari batatu nahise mpinduka umwanzi w'abanyekongo benshi byansabye igihe kinini cyo kwisobanura gutanga ibisobanuro byo ku rwego rwo hejuru mbabwira ngo nubwo nayiposti nta kintu na kimwe nigeze nandikaho bishatse kukubwira ko ntabwo mbishyigikiye sinshyigikiye kuko benshi byaba babaje baravuga bati ese ubu bumwe urabushyigikiye ese kuko nawe urumva byari bikenewe ibintu nk'ibyo byansabye gusobanura rwose ku rwego rwo hejuru nahise mbona yuko rero abanyekongo benshi batifuza intambara n'agatso kuko barangije gusobanukirwa neza ko bariya bagabo nta kindi ari intambara bifuza ari intambara barimo baravuga yego bwana Omar shukurani reka tugushimire cyane tunasoreza ngaha ubwo nk'uko bisanzwe ukomeze utubere imboni ugende twa updatinga ku makuru akomeye yarabagezwe ku mirongo y'imbere y'urugamba ndetse no mu bindi bice bitandukanye murakoze murakoze.